Stroke ni imwe mu ndwara zikomeye zibasira kandi zigahitana benshi. Niyo mpamvu ugomba kwita cyane ku bimenyetso byayo hakiri kare, ukaba wakwihutira kwa muganga bitarakomera. Ubushakashatsi bwakozwe kuri iyi ndwara bugaragaza ko abarenga 40% barwara stroke ibica, naho 70% ikabasigira ubumuga bukomeye. Stroke ni iki? Stroke ni indwara ibaho iyo amaraso ajya mu bwonko ahagaze kugenda cyangwa se agize impamvu iyabuza kugenda nk'ibisanzwe. Iyo ibi bibaye, ibyo ureba, uko ugenda, uko uvuga ndetse n'uko utekereza byose birahinduka, ntibibe bikiba mu buryo busanzwe. Hari n'igihe uhita ubwenge. Biba bitewe nuko ubwonko butabona umwuka mwiza uhagije wa oxygen ndetse n'ibibutunga, bityo uturemangingo twabwo tugatangira gupfa. Kudatembera neza kw'amaraso mu bwonko bitera stroke. Biba mu buryo butatu bw'ibanze, aribwo ischemic stroke, hemorrhagic stroke ndetse na mini stroke. Ischemic stroke ubu nibwo buryo rusange bukunzwe kuboneka muri benshi, bukunda guterwa no kwifunga cyangwa se kugabanuka cyane kw'imijyana y'amaraso ku bwonko, bityo amaraso ahagera akagabanuka. Hemorrhagic stroke ubwoko bwo buterwa nuko imijyana y'amaraso ku bwonko no mu bwonko hagati yaturitse. Uburyo bwa gatatu ni mini stroke. Ubwoko butandukanye n'ubwavuzwe haruguru kuko bwo buterwa no guhagarara kw'amaraso ajya mu bwonko igihe gito. Mini stroke ijya gusa na ischemic stroke kuko byose biterwa no kwifunga k'udutsi tujyana amaraso. Ubushakashatsi bwakozwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bugaragaza ko mu mwaka wa 2010 abarwaye stroke ari 17,000,000 kandi yibasiye abantu barengeje imyaka 35, naho mu mwaka wa 2011 yabaye impamvu ya kabiri y'impfu zahitanye abantu benshi ku isi bagera kuri 6,200,000. Ubushakashatsi bukomeza buvuga ko muri Amerika ari impamvu ya mbere mu gutera ubumuga. Ugereranyije mu Rwanda ntihabura abantu barenga 500 buri mwaka barwara stroke. Ese stroke iterwa n'iki? Ikintu cya mbere gitera stroke ni igihe imitsi igaburira ubwonko amaraso ifunze, kandi impamvu zifunga iyo mitsi zaba nyinshi, ariko ikunze kubaho niyo bita thrombus. Ese stress yaba impamvu ya stroke nk'uko abantu bamwe babyibwira? Igisubizo nuko ubushakashatsi bwakozwe buvuga ko stress ifite uruhare runini mu gutera iyo ndwara ya stroke. Indi mpamvu itera stroke ni umuvuduko w'amaraso ushobora gutera guturika kw'imitsi yo mu bwonko. Ese umuntu yakeka ko arwaye stroke ashingiye ku bihe bimenyetso? Nta bimenyetso simusiga, icyakora hari bimwe byagenderwaho. Iyo igice kimwe cy'imitsi yo mu maso gifite intege nke nko kubona umunwa uhemetse, ijisho rimwe rikifunga cyangwa se igice cy'umusaya kikagaragara, wakoraho n'ubyumve, kugobwa ururimi no gushyira amaboko hejuru ukumva ukuboko kumwe ntikubashije kugumayo. Ese stroke iravurwa? Nibyo koko iravurwa. Mu Rwanda bayivura kimwe n'ahandi hifashishijwe uburyo butandukanye bitewe n'urwego igezeho n'impamvu yayiteye. Ese stroke yakwirindwa? Nibyo. Uburyo bwa mbere ni ugukora imyitozo ngororamubiri kuko bizagufasha kwirinda umuvuduko w'amaraso nk'imwe mu mpamvu z'ingenzi zitera stroke. Uburyo bwa kabiri ni ukwirinda kunywa itabi no kwegerana n'urinywa, kwirinda kunywa inzoga, kwita ku mirire iboneye no kwirinda kugira ibiro bitajyanye n'indeshyo yawe. Abantu bafite imyaka guhera kuri 40 basabwa kwisuzumisha buri mwaka bakareba ko ibipimo by'ibi bintu bihagaze: umuvuduko w'amaraso, isukari iri mu maraso, cholesterol iri mu maraso, ibiro bigereranywa n'uburebure. Ubu nibwo buryo bwonyine bwo kwirinda. Ni byiza kwisuzumisha ukamenya uko uhagaze kuko stroke ni indwara yica, ndetse iyo udapfuye uramugara.